abagore bazi kwikontrola abagabo Agore bafite aho nagende aho nabereye reka iyo hagiye kubaho guca inyuma biba byakozwe n'abantu babiri imibaru irutisha ushingiye kuki ajye ashaka kumubaza ngo uwo mugabo agizire aba yaryamanye abagize n'undi wagizire n'umugore by'ibisambanye bitanga kaya gute Ngiye dasanzwe aguha kayanyereza adanje atana kintu akuzaniye urebye se kurikije nibyo niye mirimo so bumva y'umugore mbono gukoropa ariko wenda we wazi ubugongo yena ngiye gukoropa nabikora nibyo mbo nabikora ku byose nose reka ngumbase tuvuge ngo ubu ngubu maze kubyara Atanzana umukozi vuba vuba. Atabonetse. Ndiyaburira he? Nigeze kubona agafoto k'umwana. Imana ufite ivumbi. Nigeze hano atashye. Umunetari kango rigenda atashye. Nese niyona. Si byo arata. Uhita wiwe. Ibyo bintu umuntu aba yarasize. Ukuntu twabaga twana. Ibyo bintu rero. Narabibonye none na mama. Banze mama wakanyereje. Ambwa ati dora atashye. Umugabo ushaka kumwibonana n'amaso ya gutya. Yakoze amafuti. Ukamwibonana n'amaso ya gutya akaguhakanira. Ujivuze ni. Ati wasa zose. Uwa kutemera ko nyine wakoze ikosa nabi. None se si bise. Mu gihe wari koze ukanaryemera. Sorry. Ajya kuryemera byagenze gute? Wa mufashe. Sha. Uzi no kugira ngo abyemere. Ashobora ko yatwemera makosa kugira ngo wenda ikibazo kirangire ariko umugore ntabashaka ko kirangire kiba gikeneye kugira ngo ikibazo kirangire nakubwire sorry umugore ahinde ibyo umugore abanza arabanzaga ahubwo hari ibintu mwitiranyije bike umugore ntago umugore kenshi iyo ashaka kumusaba imbabazi abakeneye ibisobanuro byinshi ntago abakeneye ngo uzumubwire ngo ke ngo byabaye ngo ke I'm sorry abakeneye kumuha ibisobanuro bihagije ibyo abagabo bakibona muri angle yuko umugore adashaka ikibazo kirangira kandi umugore abakeneye details icyo kibazo mu gihe umugabo we sorry bigata birangira na sorry banza bataba bayishaka sorry bita ubugeye none ivi bajya vuga ngo ko se sorry ikura amafuti wakoze sorry none se kuyabaye byarangiye ushaka bigende gukora iyo sorry naga yemera oya ntago koma oya ntago mbeshyira ntago mbeshyira ariko nyine sorry iza danger yabaye none se bayabaye baza makoza atabaye sorry iza danger yabaye no kuvuga ngo Suzi ntwaguze umuyobozi president yabajije ngo nununga ninko wabarira bigende gute already ikintu cyabaye cyapfuye cyarangije gupfa sibyo ahubwo ikintu kiba gihari sorry banye ibigomba kuba nkeya yovuge sorry cyane ibigomba kuba nke sibyo uri kunyumva neza sorry nage bigomba kuba nyinshi kuko hari nk'ikintu ukora abana nubwo uvuze so rutagomba kugikora yego nisha ukumva yakora icyo nkabona nkabona agakora ikira rusafa iryo kosa nyine mbona ritagombye kubaho nyose Romeo tuvuge n'urugero twadufitanye gahunda sibyo irapfa yapfuye byarangiye ndaje ngusabye iyo gahunda none yapfuye gute yapfuye kubera iki urambwiye ngo kwiyesikiza ntabwo bikora ko wanyiciye gahunda nese ushaka nkora iki iyo gahunda wamva singusaba imbabazi none umwiyorere bi umva nkubwire nsabanga nkaziguha ariko nyuma maze sinzongere gupanga nawe gahunda aho sinzongere nicyo gihano ntituzongere niba ushaka gufata gahunda yanjye ukayica kandi twarayipanze dufate wende dufatire ku rugo rugero rutanze njye niba ngiye kureka kalandiri yanjye nkareba umunsi mboneka nkabwira ntuye umunsi tubonane sibyo Nesero kano kanye ntago wabona undi muntu mukorana ikiganiro nose gute tugende ngo gikore agaciro haba harimo ibintu byinshi kugira ngo ushobora kutazuka cyo gukoresha uwo muntu waje ukansaba ukambwira uti sorry mba mbyumvise pe ko sorry bayo ariko mba mbizi ko hari ikindi kintu cyanduse
nurugero nguhaye no ntakubwiye sorry nyakureka me ahubwo icyo gihe nanye mpigana nawe gusa ikiza ni iki ikiza nuko udakora ikosa Я не могу сказать, что я не могу сказать. Эйда, ушла куба, утади ты через океан, имбирю куда куди кора. Эй, ей не ушла куда ты через океан. Ой, какой румба, ой, юбилейбди, ушла куда ты через закарингхан. А как ушла куда ты через океан, ему куну мугава я дитя через ао. Вива. Себе. А как вага, они не ванза рукова меняли, ко они не вава, козы хама коса меньше. А вага вара коза макоса меньше. Кубурдио, а мези нгуабо не экспириенс, себе не бдинч. Nuzi experience maze kugira ku myaka mfite abantu benshi abantu cyane nko kubagabo abagabo bakunda gusemba bazi cyane ikintu cyose mbabazi kenshi abagabo bagira amakosa baba ari abanyamakosa cyane nka 80 ku ijana baba ari abanyamakosa experience yanjye ariko nabyo nibyo ahubwo tuba twanga kujya mu bibazo byinshi no gusobanura byinshi eh gusobanura byinshi nibyo ko gusobanura byinshi rero nuko ufite byinshi rwanga uri guhisha iyo minumuze nakaza nibyo nibyo rwose siri natinze gutaha eh nawe ncagusobanura hano hari hano narindi byo narindi neje kandi kongera Ari umuntu ugusaba imbabazi nyine ndonka gucira bugufi ndabizi kagura murabikunda cyane even if na nikosa na no yakoze nikosa rikomeye agatsa kubwira imbabare ni iki n'iki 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 na wa muntu no kugakosa gato nyine gasanzwe utagifuka gusemba zo kwako nta birenze wo wakwakira neza no wowe kwa ko nyine abagore twidukunda abantu badusaba imbabazi umuntu nibyo nakifuje ariko ntekereza ko mbaye imbana n'umuntu ukora kandi gusa kansaba imbabazi nyine akamenyera gukora amafuti cyane akansaba imbabazi kugira ngo nishime mbese ni nk'uko utarya inkoko buri munsi ehe mbanza nagira wonyine bikabera bibi nk'uko narazikunda cyane ariko nawe yiriye buri munsi wenda ari byiza ariko kwera wenda byabaye cyane simbikunde ndabakunda buriya bidasaba imbabazi ntagaba gukeneye nizo saba imbabazi cyane ubyumva ko ni ikibazo ahubwo ikiza no ko tagiye gusaba imbabazi inshuro eshatu kuva mwabana eshatu eshatu mwana inzira arengaye ikigira umubare munini koko muri wowe eshatu ni kanini cyane eshatu zira arengaye aho se yari yaje insaba eshatu zira arengaye Urashaka gusigura akaje umuntu hano mbabarira rwose nonaha ubu n'ubundi kuzisaba mbabarira Niyo niyo mwijurira bibona kandi ikintu kindakaza cyane mbabarira utazi guca bugufi ngusaba imbabazi ndi kuzisaba ariko iyo nyine ari ibintu tutumvikanyeho neza kandi nawe yabigizemo uruhare nyine ari wabigizemo uruhare kwa nashobora kunsaba imbabazi ariko hari utugesti umuntu akora bigasa nko kugusaba imbabazi ngenda bikosora bitabiva mu nzira ariko ntibizongera ndabikosora bro icyo kintu twakigonganiyeho nkabona ko ari ikibazo cyateza ibibazo icyo gita kiva mu nzira ndabikosora kabisa ariko nambabaza kuko ndabizi ko kuvuga sorry ni iki uwongera ukabisubiramo ibyo nta kintu biba bivuze
ntaki nabivuze rwose nyama bajyaga natubeshya ngo kuvuga ngo ngo guhora usaba imbabazi ngo ngusubize Yesu ku musaraba byajya ngo bavuga no ku rusengero zibirazimana zibyakera eh nuba ngo nago singombwa kuhora singombwa kuhora ukora iki shan nyinshi pe kandi bizi ko ndi no peteriose Ruganda bivuye inyuma we nibyo eh urongeye urakwize eh urumba nine mwike biraye nabantu nge ari umusista wanyu ufite yakundaga kurahira ngo ntwike biraye imana mbure amarere kandi niwe muntu wa mbere nzi ubeshya we ntago arabeshya pe icyo kintu kikuru ari gukunda kurahira bimworohera ngitanga cyo kintu gikura mu nzira ubundi nibundi nibwo buryo bwiza bwo kwereka umuntu uko ibyo bintu wabibonye vanira yambwiye ngo cheating ni kimwe mu makosa ya mbere umugabo akorera umugore donc akaba amuhemukiye cyane wowe ni iki nge nanga kubeshya wowe banga umuntu kubeshya cyo kintu nanga kurenza ibintu byose cheating bagize nk'ibintu bisanzwe abanyarwanda abantu nyine nsige mbona barabiciye amazi nabonye mbona ari ibintu birenze nabonye nese ko abantu bacitingana bagafatana bagakomeza bakabana wumvaga bahagaze batandukanye wabibonye nge numva nakwiboneye gutya n'amaso yanjye gutya nabyo wabibona gute wabibona gute ibyo bintu wapfa kuyo wabibona bigaragaza. Ndiye nayo. Ariye bagufata nka video wowe nyinda kukubona. Eh. End. Ku buryo direct. No se wona byo se? Ntabwo urabona umuntu wafashe undi? Nabona umuntu wafashwe. None se. Kuri kuvuga ngo bitabo. Ngiye nako ndamubona. Ngiye nakwibonye gusha n'amaso yawe. Ngiye ntago ndamubona umuntu wafashe. Wenda nabyumvise. Waramubonye? Nashiramo imiyaga. Naramubonye. Hehe. Reka ngende kuri current situation. Hari bivugwa yuko Sabe video yagaragaye yaravuye guca inyuma umugore we. Mba mbona post y'umugore agaragaza ko ari umuryango mwiza wishinya posting umugabo we ndetse n'abana Imana abaye nibi abantu batedura ubonye umugore w'umutima uyu niwe mugore ubundi ukwiriye umugabo kumukavaringa mu bihe bigoye nk'ibi ngibi. Iyo situation we ntago wayibamo. Bigenze gute? Hari geste z'uko umugabo avuye bavuga ko avuye kwihakabyiza n'undi muntu bivuze ko avuye kuguca inyuma ugasubira inyuma ukamukora akavuga video ikagaragara umuteza abantu yego ariko batari mu buriri eh na video yagaragaye nyine ya Sabe na ngwino ndebe uri wa Sabe ndi nk'umugore wa Sabe ehe Njena mana mugira se ko atari nziza kwikurikiza. Yireke rero yireke pe yihorere. Na mana mugira nanga ari byiza ko yakurikiza. Yireke. Kandi cecekere rero. Yireke pe nya gushu. Kandi umunsha kuyivuga. Yave. Na metari nziza. Na metari nziza. Na ntago ari nziza. Na wenda hari ibintu byinshi nyine umuntu akoreshwa n'umujinya. Ariko ubona ndee ntacyo Salome waretse wundi tukamurika urase wakora iki byiba ari nkawe ari nkanje kuri iyo situation namureka akabanza agakira ubundi tukazabidiringaho nyuma yakize waba umeze gute mu bantu ako niyemeje nyine kumureka gutyo nabantu n'abantu nabimama twi na muntu nakongera kwemera ko tuganira kuri ibyo bintu abantu bose nakwambara ikuteri kuko ubu ngubu nawe abantu bahura nabo nabamubwira sori bayumva bameze nk'abari kumukomeretsa ubumva umeze nk'abari kwibutsa ibyo bintu nabambarana ikuteri nkakora ibintu byanjye ko nabitekereje situation nkayirangiza Iyo situation y'ubusambanyi abaye mu rugo ahanini weakness abari umupate n'abaciye inyuma niko rubanda ibivuga
niba ari umugabo wagiye hanze bavuga yuko umugore atazi kwita ku mugabo we kugeza ubwo agera hamucika niba ari umugabo wagiye hanze oya ntabwo bishoboka ivuri nagwe ko kuvuga ngo ma point of view yawe kugigendanye n'iki icyo nyiruvuze ko kidashoboka atari cyo umuntu oya umuntu ashaka kugira ingeso mbi kandi nta kintu kimwe kimwe kitarundi ruhare rurimo niho umuntu kaba umujura ninde waramwibye cyane akamuzengereza kandi nubwo byanabaho Romeo umuntu wamwarashakanye ntabwo igisubizo ari ukujya kumuca inyuma cyangwa se kujya mu yandi mafuti ni byiza ko buri wese akora party akayikora neza ariko nanone niba wenda bitanagenze neza mu rugo ntabwo igisubizo ari ukugira gute ari ukujya kuvuga ngo ye ntabwo ari ahubwo ni isaba ko muganira communication cyo cya mbere mukareba biri gupfira keretse wenda ariko nta mpamvu n'imwe yatuma wakwita impamvu ngo itumye ngo ujye gucita ngo umuntu ntabwo se umuntu yacinye umuntu ndamukunda ni cyane byashoboka hari abantu bagirira ari cyane akanyarwanda keza da usona ati mfite irari ukaryumva wa cyaje gitekerezo rugiye kujyana mu rugo wakumva ariko bishobora kubaho ntugiye mpamvu wahita ntabwo ari impamvu watanga ngo umuntu ayumve ariko biba ariko byabaho bishobora kukubaho wenda bitewe na situation cyaba uri igisazi sifite ku bagabo cyane kubera icyo abagabo abagabo nibo bagirira irari cyane kubagore ntabwo ubizi uyu nta nubwo bibaho sukuba mbizi ntabwo bibaho twarushaho kimu tugira abanyantege abagore tugira marari angana narusha abagore bari hanze gute abagore bazi kwikontrola abagabo abagore bafite aho nagendeye aho nabereye reka iyo hagiye kubaho guca inyuma biba byakozwe n'abantu babiri imibare urayirutisha ushingiye kuki abagize n'undi wagize rero n'umugore gongwe ntibibaho birangana namarara birabangana nuko ibyo bintu birangana bihwaniyemo mubiveho ibyo bintu ubundi ni nabibi wamugana tunabiveho kuki iyo abantu basambanye akanini bakunda kublaminga umugore bakunda kublaminga umugore tuvuge wenda na cya gihe muribuka muri bibiliya ubwo Mariya Magdalena yari yasambanye bamuzanye yaje kumutera amabuye hari ibintu sosiyete yafashe nk'ibintu bisanzwe uri kumva ari sosiyete yafashe nk'ibintu bisanzwe kumva wenda ngo umugabo njyarano yava ngo n'abantu benshi ushobora no gusanga no muri comment bari bubivuge ngo wowe ngo uri kwivugisha gutyo ngo wowe ngo urabizi ko ataguca inyuma nyine babifashe nk'aho umugabo wese aca inyuma kandi oya kandi nubwo biri ibintu bisanzwe ntabwo ari ibintu ariko abantu babifashe nk'ibintu bisanzwe ko umugabo naguca inyuma niko umugabo ateye niko abagabo bameze wenda ku mugore byo bikaba ibindi ariko byagera ku mugabo ngo bikaba ngo ibintu bisanzwe uya imana ntabwo ari umunebwe ku buryo yafashe abagabo igakora copy paste buri wese afite personalite yiwe nubwo rero niba byakubayeho uhita wumva ko nakana niko imana ntabwo ikora copy paste nase sibyo nase wowe na ibe mumeze kimwe ijana ku ijana shamana ya nabamiye mumeze kimwe sinzi impamvu rero abantu bumva ko karakteri z'umuntu kandi byose bikaba ari byiza kuri ariko byagera kuri ya ntuzi ngo bameze kimwe abagabo buri wese afite uko ateye oya ariko ibyo ngibyo ntabwo ibyo ngibyo bisaba imbabazi ibyo biterwa n'umuntu hari ukuntu umuntu ababara kugera ku rugero abona ko ibintu byose ari bimwe kugira ngo najye kuvuga ngo abagabo bose ni bamwe aba yarahuye n'abantu bamukorera ibintu birenze agahita anafata umwanzuro aha niwe tuvuga ati ngiye sinzongera gukunda ntaba abatarangeraho abatarakugeraho bagahita tugira nka ba Karuri na ba Vedaste bahuye nakugeraho arebe wenda yaragize nko kuri uriya
hari ukuntu umuntu ababara, hari ukuntu umuntu ababara cyane, hari ukuntu umuntu ababara cyane ku buryo uhita ubona ibintu byose bihita biba rusange, sibyo? Nkuko ushobora, nkuko umuntu akubwira ngo wenda nka nk'ikizi, wenda nk'intebe z'iki gihe zabaye pirate, sibyo? Kandi wenda impamvu nuko agira ibyago byo guhura n'iza pirate, ariko hari igihe umuntu amukubita intebe ukayisazana, sibyo? Ariko uwo muntu nawe ku yindi pati aba yumvikana, ngenda mwumva, kandi nacyo kintu ngiye burangira ndwana mu buzima. Ntabwo nkunda umuntu nkorera ikintu kibi ngo nagende mpite musanisha n'abandi, usange nshobora kubura b'ingenzi kubera wa muntu waje akanagenda, kandi nawe agiye guhura n'abandi bantu. Rero ngewe ndabyumva kandi ndabyubaka ibyo bintu nyine bibaho. Reka abantu babi ni benshi. Ababi ni benshi ariko ntabwo bose ari bamwe, kandi n'ababi buri wese afite uburyo bwe ari mubi butandukanye n'ubw'undi. Wita ufata imyuzi kuko nta nubwo n'uwo mugabo ushobora kuba atanaguca inyuma, ashobora gukorera ibindi bintu bituma ugira umwana mwiza, ashobora gukorera ibindi bintu bibi birenze cyane rukavaho. Ibigo by'ibisambanyi bitanga kaya gute? Ngiye dusanzwe aguha akayanyereza adanje ata nta kintu akuzaniye. Urebye se kurikije nibyo? Oya, ariko ntanugarishuye abagabo, wenda tuvuge ngo wenda ngo abanyamafuti gutyo. Ariko kenshi hari igihe usanga abagabo, kenshi hari igihe usanga nk'umugabo aribwo buryo bwe bwo gukosora imbabazi, wenda n'ibindi mwaba mutumvikanyeho mu byo kugira ngo agusembaze kugira aza kubwire ngo mbabarira akazana karabo. Ahubwo nawe ujye uzibaze inkomoko yazo, ubwo se nta kintu cyabaye, ntacyo mwahuriyemo, mwigeze mugongana, ururabo ruraje, ntabwo ntarubona nicyo cyiza. Waracyarinzwe umunsi yahiye amawu hano hepfo akaza yazirikanyije, uzamenya ko wahiye cunga. Uzamubwire ngo wiki, uzamubwire ngo wiki mbere yo kuzakira. Ariko nukuri reka nkubwire, niba ari ikintu cya mbere cyoroha cyorohera umugore ni ukubona umugabo akamenya ko yamuciye inyuma mu gihe umugabo amukunda. Ariko nanjye ubanza nabimenye cyane mu maso gutya, nubwo ataba yabikoze direct gutya ibyo uri kuvuga akaba yagarukiye igo cyangwa yananyuze muri izo nzira gutya. Sha, urabibona tu. Ariko n'umukinya avunika ari kwishyura. Akiri gukora utuntu tudeshya. Hari igihe bibaho. Araza ukabona. Hari igihe bari n'usasaka. Akufasha kufasha kuza ibyombo. Nanjye nshashe nahita menya ko byabaye. Dusubire ahantu uvuye. Nanjye nahita menya ko byabaye. Icyo kibaye nahita vuganya. Ndihani. Ikintu cyitwa uburinganire ucyumva gute? Niyo mirimo umugabo akwiye gukora mu rugo umugore atakora, niyo mirimo umugore akwiye gukora mu rugo umugabo atakora? Afite nk'umukozi njyewe nawe ndivuge in general, ndavuga nkanjye wenda na experience y'ubuzima, ibintu byose nk'ubu ntago najya kumubwira ngo ntago najya kurakazwa n'uko yakoze ikintu kandi ko atagishoboye atakizi cyo mu rugo. Ngiyewe ibyo nshoboye ndabikora mu rugo, nawe ibindi byo ashoboye akabikora. Niki cyo uvuga ati kintu cy'umugore kintu cy'umugabo? Ntacyo kuko hari icyo nshobora kuvuga ugasanga wenda undi mugabo ugishoboye kugikora. Sinabonye uheka umwana Romeo, sinabonye uheka umwana kandi ive ntiyamuheka. Kubera iki? Wigeze umuheka se? N'ejo naramuhetse. Aya fosho ku rutugu. Oya, Romeo yaramuhetse ashyiraho n'ikigoma. None se njye niba mfite ubundi buryo nibyo ndi kuvuga. Rero washobora kubikora mu buryo bwawe nawe akabikora mu buryo. Ariko ikibazo cyo ni uko uko usinziriza umwana nanjye niko musinziriza. Apfa gusinzira. Yesu mwere kubera iki? Niye mirimo se wowe wumva y'umugore? Mbona gukoropa. Nagwa bikora.
ariko wenda we wazi umugongo yena ngiye gukorupa nabikora nibyo mbona nabikora kubyo no sereka ngo base tuvuge ngo ubu maze kubyara atanzana umukozi vuba vuba atabonetse yaburira he dore umwanda ngo ratwica yaburira he hariye yabura yaburira he hariye ataboneka nibisho byo rata te bisoboka cyangwa wenda akagira nk'imanje mfite barahari nge mane nge mbana rakuze neza mane murabe mwumva nge mbana rakuze neza ubwo najya mu cyo bashaka gukoropa ne bashaka koze ibyo kuberiki ukuba zitabibasha ariko suko atabikora buri arabyanga ariko suko atabikora ngo nuko umugabo nase nuko ngo nguri umugabo ngo nta mugabo wakoropye si wakoropa gute kadire cyangwa ibyombo ugiye ku ibyombo wowe ubwo ibindi byose wabikora se wakubura nabyo hoye na kuki sister mu gukubura ndakubajije niba bitekereza imana niba twambiye ibintu bibi ntabwo nakubura ntabwo yakubura wateka se cyane wakoze umwana eh fo eh namwoza wamesa cyane kakwita nka gapyatura nako nka gana ukamesera n'umwana yakoze kakamuri nyinda mama we nije nyibye nyamwe arasubije nsi nibyo uko nanye mama we utuntu tudupira utuntu twe tujinitse twawe kuba nta kibazo nari gukora eh akibazo nyende umwana yanduje fata mama we neza sibyo ayo kubyo birumvikana mana nge mbona ibintu byose byaterwa na situation icyo umuntu ashoboye nkanje urumva natabishoboye nabo najya kubimukoresha kandi sitwabireka ubuse ngo ujye koza imbwa nayoza oya ninge ngo umuntu yose udahari sinayoza ngiye ngomba kuyoza kuvoma ninge ubuse ngo wajya kuvoma udahari boss igiti nticyangwira Dode Dode Dari byagenda gute Igiti nticyangwira Ubuga nibyo bakwikomeza nyiriza Ubwo nyine nawe washaka uboneka agufasha Wange nabiko nge nta kintu numva Wange nabo Wenda numva umubiri wange udashoboye Nge nabo Imbaraga zanye ntashoboye Ntabwo bishoboka ngiye gukoropa ntabwo byashoboka nkajya gukatakata nyinshi amadarakirete ukata ahantu oye bihano n'ibirebire abari kure ntabwo bishoboka amadarakirete ko bisaba gukoresha n'itororo ugaca bugufi ugaca akabugi ntabwo byashoboka ntabwo ngiye byashoboka Oya kuba bigoye by'ibintu byose ntabwo byoroshye. Byose ni ugufata umwanzuro ukabikora ariko bigoye. Gusasa ko nyine no kuva kera ntabwo nasasaga. Cyanjye cyakosa. Nimwegeye mubi. Nimwegeye mvugisha ukuri. Nge nyambeye yasi. Kinago nyambeye. Mbe gukuri kuzi. Kinago ngiye gusasa utanabaye. Utanabaye ngo. Ubundi ngiye ugomba kuntanga ugasasa naranavuze. Kuko nasashisha mana. Nakwiranje kakagira ibyo no kuva kwa muganga eba naraje ndamusasira na gusasa ntabwo eba none byo utamusasira ndi kwa muganga yegiye yashiraga agashuka gutyo gahita yinjira mu buriri uko nasize narashashe uko nasanze gahunda zimeze si byose ariko guhindura amashuka byo urayahindura harukuntu nyine harukuntu nta mashuka bayoroshye bafite utuntu kuturastike ntabwo yari gatebeza gufasha guhita afataho hariya ijya iyo hejuru yo ntabwo iragora no kwiyorosa se ubundi wisasira uti kubiri njye ni ahantu hashashe neza kuharyama biranananiye nicyo kintu nanamba ndanahari ibikisi harigihe ashobora gusanga nisasinka neza ariko nyine uba ushaka kumva mu cyumba cyawe nasa neza oya rata ahita aza ashaka akaryamaho kabisa aragora ahantu hashashe neza arashashe neza aragora ntabwo twabimenyereye ibyo bintu oya mujye mutumenya uko twebwe imana wazaga ivumbi ubundi ngiye hari ibintu bya gakondo bya kera ngiye nibyo nkunda ni ukuri ngiyewe uzamuba ngiye nkunda ibintu hari utuntu twa kera mani
utubari twiza nubwo nyine kabubona katasa neza kurya kembe na spadipe utuntu nkutwo ibintu byo kujya kunzanira ibyo kujya kunzanira imbuto ukabanza ukazikata kata ukakata ukategura yawe mu mwembe aho ninzaye mbigukora uzanye unshimira mu mwembe mbanze nkuvuvura sibyo witonore niba ari ipere va de pere ukajya gukata pome ukajya ibyo bintu wapi nago ntabwo iba ari byiza n'intunga mubiri zazavuye kandi ngombaze ngo namwemeje umuneke kajya kuwukata akatagurisha ikanya ibyo ni byo bintu byo muri hoteli kuko ntabwo bazi abantu ukuntu bakunda ibintu ntabwo ari umuturage ntabwo ari ubuturage njye hari ubuzima ni enjoying pe njye hari ubuzima ni enjoying njye hari ubuzima ni enjoying ni ukuri kw'imana ubuzima ni enjoying kandi nanjye mba mvugane iki kintu cyakoze nanjye kinkoze ku mutima ugacanga nkungatira ngo uri gukata igisheke ngo ugikate mana ngera nabonye umuntu urisha igisheke kanya biriya bintu ntanaruka mba ngomba kugifata nkagikata neza kikanantema kumva uri kubabwa ku minu aho ngaho buhamije aho ngaho ni buri intungamubiri ni ukuri mana biriya byo gufata abasizi bazagiye he nshanganye ntabwo mpa amazi yo ku munwa bitaryoye ngo by'amasedowani nguya mwihoreshe ni ukuri imana hirya ni ihaga ufate na voka ufate n'inanasi byo bimenye uko byivanye mu nda biri menye ukuntu byivanye yanga itonda urabanza ukayikanda ukavuna hejuru si byo se ni byo bintu byiza njyewe njya mu bintu nkunda njyewe nkunda ubuzima bugize bumeze neza butabonera siteresi butarimo siteresi na nkeya menya ngo uko bimeze nuko ngiye kubiterura mu kindi gihe ibyiko ni foke na kuto ntabwo ntabwo njye ndi porodi ntabwo ari byiza ikintu umuntu akunda si n'imbuto kiba ari cyo ahubwo ibyo bindi ibyo bintu bindi nawe urabikunda ubwo ni byiza nanjye bibona se nk'ubu ibyo ni byiza se rata bisa neza abantu bose babona ko ibintu bisa neza se gute ikintu gisa neza kubera intungamubiri n'ukuntu kiriye n'ukuntu cyishimiye nibyo byiza mba numva ntakitanye gucapoza ngo atangire ikintu nyakuri akandi zatuzanye ari byiza abana ibyo bya kera biba ari byiza ni ukuri nasi umuneke wakwishimira kubona umuntu uri kukata n'icyuma oya ni mu cyumba ati oji mu cyumba ati waranze wacu ni aho ngaho navuga ikiremewe nakora iki koko wenda nuko ubu ngubu bitabaho ariko nigeze kubona agafoto k'umwana umwana ufite ivumbi nigeze hano atashye umuntu yatandika ngo rigenda aratashye nahise niyibona si ibyo arata uhita wibona umuntu aba yarasize twabaga twanze ibyo bintu narabibonye none na mama banze mama wakanyereje ahubwo ati dore atashye none igihano cyabaga ari icya nyuma kibi ni ukuvuga ngo ujye koga wabaga wumva waryama gutyo rero n'ingendo rihanaguraga niba wumva waryama gutyo uzagira ngo imana ugasanga hari nk'agatadu wa konyine ibantu baratumurika bakareba ku maguru ukuntu usa bakaza gusanga hano uyu ageze amazi aha ntayahageze uvuga mu byiciro ukagana ku murongo uvuga amavuta ndayisiga ntoze ubundi hari ibintu umuntu aba ubuzima ntabwo umuntu yakongera kubona kandi ubwo buzima ngiye bwarandyoheraga ubu ushaka se kubusubiramo nk'umwana ujya wenda hari nk'umwana umanuka hano ngiye ngo abona ahitamo n'ibiceri nta bintu byinshi tuvuganye kuko aba anyibukije ibintu byinshi dije ndabatashye ndabona abaganda aratashye none se iyo ngibyo wakwifuza ko umwana ari kumera ngiye mubonye byansetse wamukubita se wapi ari umuhungu nahita mbibona ko yatangiye guhiga ari umuhungu umukobwa wabo ni abakobwa babaga basa neza nta kibazo ariko abahungu bashyize mu mutwe abahungu twebwe barijenda kaga tumeze neza kuko igihano ngo woge
kamambiri ugatahana imwe iyindi wayitanye nta kayanjye abaga ifite igifuniko reka reka nicyo cyavagaho mbere cyandikaga yo kwikaye naryo byajya gahise naryo ukamenya utese ko ari kayo yawe umukono nabaga nkuzi niba bagaritse ibintu bike bivanze harimo mate harimo ikinyarwanda ni imibare si mate twize imibare ese mwize mu kinyarwanda yari imibare icyongereza kwitwa icyongereza twe cyabaga ari gikeya kuruta ikinyarwanda ni kayi imibare ndumva twarakuriye mu buzima butandukanye yego mwana uri wo kwa boss oya naga ubwo nge nuko ndumukobwa wowe uri umukobwa ariko niyo mama nu nge noya nibye nge nago nge man nzajya nkujyana ku giti cy'imyembe yo kwirira ubundi hariya wabo nkoreye kope unyigereje ku giti ukambwira ati gikoresha icyo ushaka imyembe iriho niyo yabe hariho nkine ihiyemo iyindi ari ibitunga babije ma imva aho ngaho yaba ari woje naho bira byo kuvuga ngo umuntu umva twebwe wenda ari abantu bakuriye muri ubwo buzima nta kibazo kurya n'umwana ushobora gusanga atazi kurya adafite icyuma bibaho nawe nta kibazo kurya ushano ntuzwa se n'umuntu ushobora guhesha gutya kwa kundo umuntu arisha intoki umuntu akaba yanaruka sibyo nubwo n'ubuzima bwe sasa twebwe ubuzima bwacu bwabaga ari ubuzima none bumeze nk'uko turi kukubwira utagoye ntabwo ari ubuzima bavuga ngo ni uko umuntu yabaga ari umukene uko yasankaritse yose ari uko tumeze ntabwo kaga turi abakene uriya rero uzi isomo ririmo aho ngaho ni uko ari ukuntu nyine umuntu ajya gushaka tukoze amasaha abiri ari ukuntu nk'umuntu ajya gushakana abantu bajya gushakana nk'umugore n'umugabo hari ibyo bita za bredeshowa zibanza kuba ku mukobwa ubwira ugomba gufata umugabo we gutya agomba kumwitaho gutya umugabo akunda kurya nkanjye ive ntakunda kurya kandi umuntu bambwiye muri bredeshowa nicyo kintu ariko ibyo ngibyo byo bije nabikunda uzabona kwinjiza inzara iyo myembe ije gutyo iyo porotokole nshyiramo igushishije uhita ubona ko bimeze neza nishimye oya narabimenye ndabizi oya narabimenye ndabizi ibyo mbikora ariko hari abashyitsi ariko iyo hatari abashyitsi ariwe njye gutegurira icyo mukorera ndaryose nibyo ni byiza ko kuko ibyo ukunda si ibyo wakunda ahubwo ikiya mbere ni ukubanza kumenyana ukamenya icyo umupatina wakunda ushobora gusanga wa mugani nk'uko adakunda izo porotokole kandi ahantu hose birambaga ngewe ntabwo nasasa pe ngiye kujya kunywa ku ntu rero nayo indi serenge muri gato naguze ishoka imwe yo kwiyorosa gusa indi ntacyo nari kuyimaza naguze pe imwe indi pe imwe ngewe ngewe wowe ariko mpande ibyo bintu wowe ariko ngiye yerekana ntanakubiye ntanakubeshye ngewe hari ubuzima njya nibuka nkumva ndabukumbuye nkumva ubwo kandi ndabizi neza ko nshobora kutazongera kububona ariko nkumva ndabukumbuye pepe kububona bongera kububona ko na kera n'ubuvuga ngo hari nk'igihe nkubu ntabwo nakongera guhiga imbwa kuva mu cyumba tujya mu miduha n'imwe aho kuzi ko ngiye imana nigeze guhiga kuzi ko ngiye nigeze guhiga inkende mana inkende wayifata se none baze ko umuntu yambwiye ngo nimfate inkende ngo arama 500 inkende ndayibona gutya bro inkende ndayibona gutya mu giti ahubwo uyu ngo uzayifate inkende za kera inkende za kera none inkende zumva n'abantu bavugana n'ubwo wenda iz'ubungubu sinzi impamvu z'ubungubu mbona zisigaye zinegera n'umuntu njye nahigaga inkende ikurira igiti nkurira igasimbuka ngasimbuka kugira ngo wumve mani ubuzima ngiye nabaga ariko ikintu nkunda mu buto bwawe niyahene yawe yitwa nyiramwuka waragiye mfite ihene yitwa nyiramwuka mani ihene iranyubaka cyane uri kumva ubuzima ubwo ngubwo rero ngiye nakunda ubwo
nyine henera imeze gute sha nanjye mbwiraho numwe kanyina mwuka ya kanyina mwuka kara kam kanje cyane Ntibizapfa gushoboka ngo nyikirega ari nge nyimukiye kandi none ibyo byarubira natandukanye hari cyaro twe twabaga tutuya mu cyadanje mane cyicyaro cyacyaro kiba kirimo imbuga ikubuye mukizi kimiyenzi cyicyaro cyakindi OG hari intoki nyuma ubasha kuba wakata n'igitoki ukagitara ntabwo ariko cyabaga kirinda ko kera nta maze yabaga ari makeya yabaga ari make nyine byo nkubwira ntabwo nahangana uko kwawe nahangana uko hari hameze naha turi nuko hari hameze ariko nyine nibyo ariko abantu hose urasanga amazu amatara noneho ikintu kirenze n'ukuntu nge ni iyo nge ndeba nk'iyo umuriro ugiye ukuntu haba hameze ubona ari neza ari nk'imero ariko nkibaza kera ukuntu nta matara yabaga wasanga itara rinini cyera twarabona ariko ukabona harabona ubwo buzima ngiye niko uziko umuntu yatekaga ninjo nka kamera wanjye yajyaga akunda gutekera ku irembo amasaha yari mugoro bageze nyine agatekera ku irembo kandi areba rwose mpaka agahisha tukarya agajyana ibishangara uriya nawe ubanza kiba mu cyaro nawe bishangara ibintu ze by'amakoma nyuma by'inturusu ibikori ubwo nibimeze gute iyo wajyaga gutashya ibintu wafataga ugakubita ku giti hakavaho ibyo bintu hagasigara n'inkoni n'inkwi njye nakoze ibintu byose njye byose narabikoze byose kabisa cyanjye ntabwo naribwo ngiye rwumva byose ngiye ari umugabo w'umushuti wanjye ariko ikibazo nuko utahazi ubwo buzima ari umugabo w'umushuti oya namuhana ugihaga ibintu byiza biriya nibyo byiza biba ari byiza mana ngiye ari umugabo w'umushuti yanjye mana yari afite ibiti by'imyembe naramwibye imyembe ndayiba ntiyigeze amfata noneho ikintu kirenze se yaje kugira akisida agize akisida aribagirwa ibintu byose ariko ngiye wambonye ahita mpamagara ngo mwembe waramukije mama yaje avuga ngo nta kintu na kimwe kiyibuka nibwo neza mwene ishanda narakuzengereje kabisa yarambonye ahita mpamagara ngo umwembe kandi nta kintu na kimwe mana kiyibuka nta na kimwe byaribagiye ibintu byose urumva nyine ubushuti bwa namwita numva ko byari byose kandi noneho namusuye baranamufunze ndamugemurira yabaye inshuti yanjye kubera ko naramwemeje naramwibye mpaka abantu batwibaga n'utuntu twiza imyembe ibintu by'intungamubiri mpande njye nta muntu nigeze nandurira imyenda amapapayi ariko imbuto zose ifuye amabunguro yazi ntayamenye kuyatandukanye
Ariko utaha he. Cyane nacyo. Amabungo. Ibungo ni iki? Amabungo. Ubwo bari bingana iki? Imana yarakoze kutabizera mu ishyamba ryacu. Nagomba kuko ntabwo najyaga n'ibintu. Neso menaga na kuno bugari. Yana buzi bindi ni. Kireka kahuga, ukora ukaboro. Atuba twagiye icyonzi. Tugende. Mwamwagiye. Tugenda nona. Mhm, twatwaje. Eh, amabungo niyo twatuye. Turi ku mabungo. Dusoza amabungo. Batubwiye amabungo ariko ntago nyumvisha. Amabungo nanye numvise. Ngiye ngo we yanyweshe igikigaje. Ndiko ni furui. Ibungo wanyweshe igikigaje. Ibungo gambe njumvisha. Ndaje ngo iyo riye menshi urapfa. Ahubwo suba make yakugwa neza. Yarakoze kutaza muri karitsiye yacu ko mbona narapfuye. Yibagira ukuntu nigeze kwiba ibigori bakamfata. Nigeze ibigori. Kwanjye ureke ibyo bintu. Nizindi we nta bigori wibye. Ntabwo wibye ahubwo wagiye kugira umuntu. Nese ibigori urabireba gutyo bikagenda ukicecekera. Cyane ntabwo mwabicagaho. Nka kibaze ngo nyijyane. Kijyane wanyu cyotse. Eh, gusa nkabwira mama ko nakivanye. Wagiye bufashe. Ange akana kose nazaga nagabaga bizi ko nakibye. Yego. Mhm. Ya nje nabe. Nabe nzi nibishoboye. Neza ndo kazana. Nyimbe amapera. Jewe. Abaga babizi kabisa. Ikigori. Ukakizana legend ko imana turabona. Naga nakibye. Nago wagasigaga kuma. Wapi. Wange kinzi nibye nime. Mezi ngo narazana ibigori mu rugo mama kamenya ngo ibyo bigori ngo nabiranguye se. Yesu. Ngiye nigeze kukwiba. Oya numva kwanza nibyo. Ngiye nigeze kwiba imyembe mani yuzuye yashushi yarambo. Icyatsi yarambo. Ndagenda mpa abanyeshuri bararya imyembe bararya nagiye kuvuga izina rye uwo mukobwa ndababwira murye nubwo yambonye ahita abimbwira ati sha wowe waduhaye imyembe pe nimwararye kandi nabo babizi ko wayibye ishashi yarambo njye nabaga kwitorero njyenyine kwitoranya njyenyine ntibyashobokaga nateranye n'umuntu bitaga ngunda afata hirya mfata hino ishashi yarambo y'icyatsi yabaga ariyo nini kurenza izindi zose inini yari y'umuhondo rambo y'icyatsi akarekare k'umukara kare gatoya ishashi yari iriho rambo yari nini bro tumva ko ndi mukuru cyane twamaze kugumva ishashi ya mariboro ishashi numva yo nayiza ahubwo yo umuhondo ni umuhondo nini yo umuhondo yajyaga mu kibiro nka 10 na 20 uhari umufuka ako ni rambo yari nini kuko yashobora kujyamo nk'imyemi nka 300 Ngiye natangira kwiba. Wa totu ntuko kwiba twabana. Ibyo ndaza rangijwe undi. Ko undi munzu nyine hejuru. Habaga ibikuta bitagira ku mabati neza. Izo nzu bazikora bari bushyiraho amaprofu. Eh. Ko undi bahari bitararangira. Rangije ibiri ndazi. Ibara riteye mama. Narijije twabaga dufite amandazi menshi mu rugo. Kandi twese tujya kurya. Urumva twega abana bagiraga discipline twebwe. Na twese iyo umukuru ikintu mukuru yajyaga twese bahitaga baduha ntabwo byashobokaga ko narya n'urutoryi wapi nagombaga kururya ariko grand frère nawe aruriye disipurine kabisa ariko nabwo hagira ikosa riba ubwo umukuru nawe yibazwaga urumva rero amandazi iyo bayazanaga ni ukuvuga ngo twese twaryaga angana
ayandi bakayabika tukazayarya nejo bakayabika none ngiye nkumva numva simaze pe we nta mwana n'ubundi wahagaga cyane washaka naza ariko akageso kabana numva iryo rinda numva irindazi bamaye nantu rinkoze ndabuga ndabuga sha nambushi mukanya ndaza kuryiba igihe cyose ndibubashe kwinjira ari hantu riri ndahite none cyumba cyanjye niyo cyari ibana neza amandazi yari ari muri kiriya cyumba icyawe kiranga nanjye cyane kiranga arimo gukana gutya kwa nateye yabiri nateye yabiri irya mbere sinzi ikintu ryaguyeho kiravuga cyane namaza kureba aki yajya yumva n'ibindi biranje Ate mani nindi bina. Hombre ku rokete. Ni rokete pe. Ako je ngira gutunga. Ngira ofete nyera kubaganaga cyane kandi kindi icyo gihe. Na nuko ntari gukubagana. Twara abakobwa batatu, bane, batatu. Ndumuhungu. Grand frère nabwo yabagaho ngaho na grand sœur n'yabagaho kapetite karikaravutse kapetite karikaravutse urumva nabaga meze nkaho ndi mu bakobwa gusa nta kindi kintu nabaga mfite cyo gukora imirimo yose babaga bayikoze bayirangije ngiye rero nabaga nikorera ubukubaganye mbonye ngiye no kuri mariage ya mushiki wanjye mariage ya mushiki wanjye nayo baje gusaba mu rugo baje gusaba mita mungina manadia dia nanga kuwaje tukaje kwibira imyembe n'ubundi ko turi buze bya bintu byarangiye kandi darashaka kuba tabyibuka turigendera tujya kwiba imyembe nano turi hirya cyane tubona imodoka zitangiye guhaguruka zigenda aragasha turasigaye none warabagiye icyo giye gukarira kurahira bagasha turiga badisha basi ntidusiga kandi iyo zidusiga byari kuba birangiye bivuga kugera ku karere gute karere ka Gikondo ntabwo twari kuhagera tuhita twiga twigendeye twirerebye bajya ku murenge oya bakora icyo gihe bajyaga ku karere barahiraga ku murenge wese urabizi wowe barahiraga ku karere oya Kicukiro si ibyo ngibyo byari bihari ko numva twagiye ku karere kandi atari ibintu bya Kicukiro ntabwo wari uzi gutandukanya akarere n'umurenge umuntu ataye umugeni ngo ajye kwiba imyembe sisita banze nanjye yagombaga nagomba gukurikira ugomba kugira umutwe w'utwana tuba tubambaye banze nagomba gusakuza gusa nta kintu nagomba gukora imyenda yo mu bukwe imana tuza yuzuye amata y'imyembe yuzuye amakashi ku bukwe ariko ngiye ibyo bintu ngiye ntabwo bimbabaza ngiye baruba ari byiza baruba ari sho ni diyaro kandi twagiye twe twabaga tumeze ngewe bafite n'utuntu twinshi imana two kukubwira ni ukuri kwa danje wapi ako se si ubwa mbere ukumbize ujya gutara avoka naryaga izo abandi batazi bazitaraga mbareba uratsimburaga yashyira hano nkahita nzivana nkazishyira hariya nkahita nshyiraho agati baneka amashimire ruguru ko imana yabaye umugisha nuko ejo ntazakora ndetse ntazakora yabasha kuvuga ejo cyari umugo warari ushimire cyane ivuri nange ushimire cyane mwari bakurikiye icyo kiganiro tubashimire cyane ugiye kudutama indirimbo y'urukundo bagende bumve amahitamo ya King James wamaze kumusubiza inyuma mu bitekerezo ubutayari ntagakiribe ukugenda turamara nk'iminsi ibiri ataragaruka neza ikinyejana turimo bari bagende bumva iyo ngiyo reka ngushimire cyane nawe vanira mbashimire cyane nawe kuri iki kiganiro mbashimire cyane amahirwe marakomeza abane namwe murakoze cyane kabisa.